Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda yatangaje ko igikora ubusesenguzi bw'ubugenzuzi bwakozwe ku bibazo byagaragajwe na bamwe mu bakiriya b'uruganda Spiro bavuga ko moto zarwo ngo zifite ibibazo. Gusa hari abamotari bavuga ko ibyo bibazo by'impanuka biterwa na bamwe mu bazitwara. Iki kibazo giteye gitereka tubibaze Clement Karambizi hamwe na Safari Desire. Muri iyi minsi ku mbuga nkoranyambaga no muri bamwe mu bamotari hakomeje kugarukwaho kuri moto zikorwa n'uruganda rwa Spiro zivugwaho guteza impanuka. No kubeshya moto za Spiro turazikoresha nk'ubu nkanjye ejo navuye gushyirishamo bandaferi shyashya ariko uyu munsi ndi gufata bandaferi zikabibite nese ubwo bavuga ko tutazitaho gute mu buhe buryo. Niyonzima Fidel umwe mu bamaze imyaka 20 akora akazi k'umotari ubu atunze moto ya Spiro. We asanga atari ikibazo cy'imikorere yazo ahubwo ari ubumenyi buke bw'abazitwara. Yewe maze imyaka 20 ntwara moto. Spiro hari umwihariko ifite. Umwihariko wa mbere ni garage. Umwihariko wa kabiri ni ibijyanye n'imvune umuntu agira kuri moto. Bo bishaka kuvuga ko umunaniro umuntu atahana. Buriya Spiro ushobora kuyitwara kuva mu gitondo kagera saa 4 y'ijoro nta kibazo ukaryama cyo kongera ukabyuka. Gatatu ikibazo gihari cyane ni ubumenyi buke ndabyemera kuko Spiro yaje ari nouveau model. Ndahamya ko nta zindi moto ziri kuri rwa Spiro zigeze ziboneka nk'izihari uyu munsi. Ntekereza rero ko uyu munsi Spiro ikosa yakoze no kwitabanje guterininga abashoferi agiye guhabwa ayo mamoto. Bakwiye gushyiraho n'itsinda ribasha guterininga abantu ugiye gutwara izo moto kuko ni nouveau model. Kuko niba umuntu atazi kuregera iriya buro y'inyuma ngo aregere fere yongere akaba atazi ko ajya guhanaguza amabandefire kugira ngo bandefire zibashe kuko bandefire zirashira. Umuyobozi wungirije ushinzwe tekinike mu ruganda rwa Spiro Dieudonne Mbuguje asobanura ko ikibazo kivuga kuri izi moto akeshi giterwa no kuba bazifite batazitaho ndetse akaba hari na bamwe mu motari bashobora gukuraho bimwe mu bikoresho by'ingenzi bikaba bishobora guteza ikibazo n'ihagarara rya feri. Ikintu cya mbere kibitera nuko nabyita umumotari cyangwa umuntu utwaye ikinyabiziga adakoresha maintenance atajya muri service kugira ngo bamukore maintenance y'ikinyabiziga. Bande freze igenda zisaza kano kantu akubona kagenda gasubira inyuma kakagera hano icyo gihe ni sign imubwira yuko bande freze zirimo zirangira. Iyo afashe gutya kakagumina imbere ntigasubira inyuma hajyamo akantu kitwa parking. Ka parking kaba kamubwira yuko moto ntabwo iri tayari kugenda. Ako kantu kagenda kabarusha gatuma ikinyabiziga kitagenda bagatuma bacomora kano gasense. Icyo gihe iyi sign igaragaza yuko kino kintu kidasubira inyuma ibikubwira yuko bandeferi zimaze kurangira n'akari akaresoro agomba kugasimbuza agashyiramo gashya kugira ngo bongere kwa adjustinga kano kantu kagasubira inyuma. Uhagarariye uruganda rwa Spiro Felix Rubanda avuga ko izi moto zikorwa n'abanyamwuga kandi ko uruganda rwashyizeho gahunda yo guhugura abamotari n'abazitunze kugira ngo bamenye neza imikorere yazo. Nyamara impungenge abanyarwanda rwose ntabwo moto za Spiro zaje kugira ngo ziteze ibibazo ya ahubwo ngende urebye ubuziranenge bwa moto zacu ni moto zizewe. Ahubwo wenda igitandukanye kiriho zino moto z'amashanyarazi buryo zitwarwamo afitemo ntago bitandukanye cyane na zino zisanzwe ko zakoraga ariko harimo itandukaniro. Niyo mpamvu wenda n'umuntu wese ugiye kubanza gufata moto yacu ya Spiro hari na training tubanza kumwereka tari byo tubanza kumusobanurira ngo moto yacu ya Spiro cyangwa se itwarwa gutya na gutya. Ndetse ikindi none tunashashikariza cyane wenda cyane abazitwara no kuba bazitaho bakazikoresha nyine bakajya bahindura amantuze spare parts cyangwa se ibitwuma twagize ikibazo twashaje kugira ngo zikomeze zigire ubuziranenge. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda ICP Boniface Rutikanga aherutse kuvuga ku kibazo cy'izimanuka zo mu muhanda. Kuri iki kibazo cya Spiro rero ntabwo nayitindaho cyane kuko nibyo kuko ni ikibazo ziragaragara. Ariko se muri siri ko izindi zo zitakora impanuka? Twahagara tukavuga ngo izindi zikora impanuka cyangwa tujyane mu gasiyata tubereke. Moto za Spiro zikora akazi ko gutwara abantu n'ibintu zimaze kugera ku 16,000 mu gihugu hose. Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda yatangaje ko ku bufatanye n'izindi nzego bakurikiranye ibibazo byagaragajwe n'abakiriya ba Spiro kugira ngo bashakire igisubizo hamwe. Yabwiye RBA ko mu byavuye muri iri sesengura bazabitangaza mu minsi iri imbere. Clement Karambizi, i Kigali.